Cyuzu, ye Cyuzu, ngwino nkubwire ma. Niko ye, ba wicaye ahangaha tuganireho gatoya. Ariko mama, ubundi ko ino ntebe isa nabi. Intebe se? Ngaho shyiraho uyu mwenda wanjye wicareho, nta kibazo, tuganire, ndashaka kuganira nawe. Mama, nganiriza, nta kibazo. Amakuru se mu busanzwe? Amakuru ni meza. Numvaga wiriwe neza. Niriwe neza, nta kibazo ma. Nta kibazo ufite? Nta kibazo. None se mwana wanjye, amakuru numvise yaba ariyo yaba ari ay'impamo? Ko Ayahe numvise makuru, mama? Ko numvise bambwira ngo uratwite, byaba ari byo? Inde? Njyewe Cyuzuzo? Nuzi ubwo ntwite indande mama, kuko utandenganya? Ubwo se barakubeshyera? Ma, barambeshyera rwose. Wowe kubizi, mperutse kuva hano ryari? Ntusonda basi naba narinyweye mu mazi. Oya, ntabwo nabyemera. Umuntu wabitubwiye afite gihamya, mwana we. Oya ma. Ntabwo yakwifata ngo akubeshyere, akuhimbire ibintu bitari byo, abirema bizana bishyira. Oya rwose ma, njyewe ubundi abantu b'inanga babaye ute? Ubu se umuntu aragenda akifata akabunza umunwa ngo ndatwite, ndatwite, se ntwite inda yandi? Ubu barakubeshyera. Njyewe barambeshyera rwose. Ko ibyo bavuga biba ari ukuri, babivuga biba ari ukuri, mwana wanjye, kuko wambwiza ukuri bibaye ari byo koko, ko umuntu wenda yashaka n'uwo muhungu wayiguteye, tukareba ukuntu twabumvikanisha, byibura akazagutwara, mwana wanjye. Mama, rero mubwize ukuri, ndeke kukubeshya. Kuwa gatatu cyagihe wabonye ntabwije. Burya rero nari nakubeshye ngo nagiye gusura umukobwa w'inshuti yanjye, ntabwo ariho nari nagiye. Nari nagiye gusura umuhungu witwa Elisa dukundana. Bityo rero nyine aranshuka dukora ibidakorwa. Rero iyo ndababa bari kuvuga mfite, umva naho ngo nayikuye rwose ma, ndayifite. Ubu Ndayifite. koko uratwite, Rwose. mwana wa? Ndatwite, kandi Yewe, nyuma ni uko data we. ubyihanganira. Ntabwo wambwira ngo kuyikuramo ngo mbikwemere, ntabwo bibaho. Nzayibyara nk'uko abandi babyara. Mama, ndatwite rwose. Mbese amazi yarabuze. Mwaranjye papa, nanjye rwose ndamutinya, ndakwinginze ntuze. Iwanjye ariko mwiriwera? Mwiriwe neza. Reka mbanze ngo Araje ukanigendera rwose. Ngaho igendere, mwana wa, igendere, sinabona uko nabikora. Ego Cyuzu, ese ujya utancuje sha? Ariko abana b'ubu mwabaye mutera. Mwiriwe neza. Enda sha, wasi ubwo uragiye sha? Niko ye Cyuzuzo se, ariko nibyo by'abana. Cyuzuzo asigaye yarabaye atera. Aya mazi se ye, urakoze no kutuzanira kuyazana. amazi. Buriya Ni ukuri rero rwose. hari ibintu byananiranye muri iyi minsi ngiye nshaka kuzarwanya. Haravuga ngo abagabo ngo ntitwavoma, twabuzwa n'iki? Reka jya umvomera. Nteze si umfashe. urugo rwacu se tuba turi kubaka? Cyari. Ahubwo nkubwire, ejo bundi nzirirwa hano, ejo bundi ninjye uzateka. Hanyuma se Cyuzuzo, mwe muriho muganira ibiki? Umva rero nkubwire rwose. Gira rwose. Ise wa Cyuzuzo, inkuru wa mugabo yatubwiraga ibaye impamo. Wa akagenda. Nkurahire, umwana aranyemereye ngo aratwite inda. Cyuzuzo? Cyuzuzo wawe uriya uzi. None se umuntu uze uwamuteye iyo nda muramuzi? Ndumiwe nanjye, sinzi uko amumbwiye, nta nubwo nanamumenya, keretse umwihamagariye. Umuntu uza turamubona gute? Akamusubiriramo. Umwana yamuhamagara, buriya wabwira umwana akamushukashuka. None se washatse ukuntu ugira Cyuzuzo akagaruka, tukaganira, tukaba twahamagara uwo muntu, tugafata imyanzuro, nkareba niba nzamumushyingira bakampa inka, niba azamujyanira ubuntu, cyangwa niba se tuzamwohereza harya haruguru. Ubwo urumva wamumushingira ku ngufu, ku mbaraga? None? Abaye atamushaka, ari byo bimwe by'ubukubaganyi Atamushaka se? bw'abana. Ubwo se yaba yaramubonye bwa mbere nta bushake amufite? Kandi bajya bavuga ngo abana bo ngo bafite ngo ubushyuhe. Ubwo se urumva wowe wavuga iby'abana ngo yaramubonye bwa mbere, ukavuga ngo Yamubonye se? uramumushingira? Reka muhamagare. Mumpamagarire. Ya Cyuzu. Mumpamagarire. Cyuzu yewe, ngwino witabe so ma, ngwino witabe so. Niko sha Cyuzu ya baba, mukobwa wanjye niko. Muhakana. Niko Cyuzu, mbwira sha. Ba wiyicariye aho ngaho. Gakira, ica aho ngaho. Mbwira ukuntu rwose ngo watangiye gukora ibintu by'abantu bakuru, warakuze sha. Ntabwo ari ukuvuga ko naguze. Mbwira ukuntu wakuze sha. Njyewe ndabaye nteye nawe ntabipanga, gusa umenye ko ntwite. Ndagushyingira rero. Uramushyingira nde wa mugabo? None se Uravuze ngo urankingira nde? None se Uwo wagiye- wayiteye se basi namukubwiye kugira uvuge ngo urankingira. Bagiye kuyigutera se ni igiti cyayiguteye, ni umuyaga waba warahuye na serwakira ikayigutera. Wowe uvuga Sha. ngo uramushyingira, banza ubwire umwana wenda ahamagara uwo muntu. Noneho rero ibintu ni kabiri. Twumve ko nawe abyemera Mpamagarira cyangwa uwo muntu atabyemera. aze murebe, ndebe niba yavamo umuntu w'umugabo cyangwa se yamviramo umukwe muzima, atari ba bandi b'ubu njya mbona mwigira ukuntu mufite imico ntazo mwakuye, sibyo? Cyangwa se mwohereze hariya haruguru kuri RIB, bagende bamumfashe, ubundi ibintu bivemo. Nibyanga mfate imyanzuro nzatekereza. Papa, ngerageze muhamagare ndebe ko ari buyifate, hari amazi yata atari no ku murongo. Wese ubwo ngubwo ko mperutse waragiye ku ishuri, dore nari nzi yuko rwose nzagira abakwe b'abaminisitiri, nanjye nkazajya ntemberana n'abandi basaza, nkasoma agacupa Papa, rekera aho nezerewe. rwose, rekera muhamagare uwo mukwe wanjye. Ah, pa, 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 mbega bubu, mbega bubu! Hano. Ye, Sheri, ye, bimeze ye, bite? ye, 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 ye. None se basi wakihangana ukaza mu rugo, ko ari akantu ushaka kukubwira? Ariko ye. Sha, nta muntu ahari rwose, ndi njyenyine, ndi mu rugo njyenyine. Ah, ntabwo nzi ahantu bagiye, ntabwo mba mbitayeho ibyo babyeyi, ntubimbaze wowe, vayo unsure. Abanze avugane na mugenzi we turebe. Ngwiki? Ntabwo ari ngombwa kuza kukureba, ariko wowe vayo, ntabwo mu rugo hayobewe. Sawa, banguka, sawa. Ubwo se wa mugabo uravuga ngo umwana uramushyingira umuntu abaye Koze atamushyingira? sha, uko ababyeyi twagowe, noneho koko nzamenya ibi ngibi nzabigenza gute? Ibyo nyine nk'iby'abandi bose. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Yego. Amakuru se? Ni meza. Tuzuha mugenzi wawe se ku gatebe yicare. Claudi. Amakuru se? Uyu muhungu niko sha. Komera. Komera, komera. Komera cyane. Niko. Mabuja. Muraho mwana wawe. Muraho. Muraho neza. Uyu muntu akira sha. Amakuru se? Ni meza. Akira rwose, karibu hano iwacu. Ndabona murimo muratoranya imbuto. Turimo turatoranya imbuto. Umuhungu turagira ngo se. ibihinga ntibizaducike. Niko ye. Okay, ni byiza. Ko cyuzuye. Hanyuma se uyu ni wa mushyitsi wari uri kumbwira se? Ngo uyu niwe mushyitsi yagombaga kuza kunsura none. Niko ye. Sha, ni amahirwe tu. Mbwira rero, ubu ngubu rwose ndabona kandi uri umusore w'ibigango, nizere ko ugiye kumbera umukwe. Umukwe. Byaba byo. Mu nkingire sha, icyo gipangu sha, mu nkingire aho ngaho hatagira abantu batwumviriza. Niko. Oya, ntacyo, ubwo hajemo iby'ubukwe se, ibyo kuba naba umukwe, ni ngombwa ngo birirwe bakinga? Ya, nibakinga hatagira abantu batwumviriza hano, rero urabona dutuye ku muhanda. Tuye ku muhanda, hatagira abantu Noneho batwumviriza. umukwe wanyu azaza nijoro se? Umukwe wacu, burya umukwe ni umuntu wubashywe, nkora ko ngo uhagurukiye ku ntebe. Okay. Ni byiza, ni byiza, ni byiza. Icara utuze rwose. Ariko ndashaka kujya mu gashyirahamwe mu kanya. Icara utuze rwose, reka nze umbwire niba Ndashaka kujya mu gashyirahamwe mu kanya. Mbwira niba Uraho urakomeye? Ndaho, meze neza. Amakuru yawe ni meza? Ni meza kabisa. Niko ye. Ariko twagize ikibazo giteye gitya: uyu mukobwa wacu ngo niwe wamuteye inda. Umukobwa? Reka mbabwire rero. Tubwire mwana wacu rwose. None se niko yababwiye? Niko yatubwiye. Niko yambwiye rwose. Njyewe reka nkubwire rero. Kandi ndabona nawe uri Umukobwa umusore rwose. twarakundanye, tumaze gukundana biba ngombwa ko, sinavuga ngo ntitwaryamanye, twararyamanye. Aho rwose, kandi ndabona kandi aho ngo abana bo ngo bafite ubushyuhe. Ngo mufite ubushyuhe. Twararyamanye, ariko nyuma yo kuryamana njye nasanze umukobwa atari isugi, bisa nkaho atwite. Maze gusanga asa nkaho atwite, njye nahise mpagarika urukundo, ndavuga ati ntabwo nakomeza gukundana n'umuntu mbona umeze gutya, hato yaba atazamutera inda agahita yishyiraho. Rekeraho, Ndangije rekeraho. njyewe nahise nigendera. Kuva icyo gihe ntabwo nongeye kubonana nawe, murabona amezi aciyeho, ntabwo nongeye kubonana nawe. Mubwire, sibyo? Ibyo bintu Inda wayemera uzabisobanura. utayemera, inda niya, urumva? Ariko Umva. Sibyo? Umva rero.